Bugesera Football Club gira gutya yambi kubuza ikipe arako akarizakira arekusha kana Ramazan, itege kurisha yuko mutse ayishiramo nzinga ayishiramo nzinga Christian rofungisho go Christian nzinga rufumbo atereka mapenatiaria ya skora kimwe e ancora ci metto il gusto di vista omonota wacuminagatano wadi ci metta e ancora il gusto di vista penalità italiana che ci hanno mostrato qua Christian Zinga Rukumbu numero 11 penalità italiana neza cyane witwa Kayiwara Manuel agi bumoso Nzinga teri buryo cyane abayovu barakonja birabacanga ariko n'undi Rayon Sports birabarushe muri minota cyane yaute ninde semare ma blech of baravuga ati dukine nacyo abaye ba utanze bashakisha Ramadan acho mikapa sariko yari yararire n'ubundi yari yarayemo kanavaro batigera Joachim baratega biranga ni mubi cyane Joachim aratinda joy show Autrekeze cyo kimotera mukinyi twitoza n'ikibazo ruburiya eh ara utakaza Ferdouari wa mukorera ikosa ni kufra ni igarte mu nshogwa gogera kuko tata Mariko Jenge Forest of Nziza ara utakaza barasanzaria risa ku bibiki Lurisa rasanzi yari penalty senda bemera defenseur dashaka gufinyora reka turembereza amahindura pa Già giù, Brian, la tindaria, Tamara, ita fatta nezaria. Fora due ore, c'è capace. Decatore, Brian, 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 c'è capace. Tamara, cura Maria. Piano. Marico. Ciao, c'era di compilare, ita fatta nezaria. Come era qui? Dare qua lascia da zibutina lascia da zumpira ma oggi era tua capa ieri era lì giuste giuste c'è la cosa via o sai di lì cosa di sarango rumba come va arrivo ogni nesa dai te carissa lascia di mezza Marico abona ari buze kubona kwa inde bashati shatu akimotera imbere ze nakaboko namubonye ya utwaje akaboko ogera ya utwaje akaboko namubonye nange namubonye ogera ya utwaje akaboko ogera ni kibazo ya utwaje akaboko ogera awudeza gutya agakira akaboko arabo aita unuma ngo uwe abonye kacye babaye babiri abakengesha akaboko ahita ashyira bari imbere n'akaboko Joachim Ojera ukaza abanyarwanda ntabwo abafana ngo buruse barimo baravuga ko ari igitego kandi batabonye ikosa kwati muzimu zarabibye Ojera utwaje namwibonye neza
yanakarambuye bari kinidu yego yego utwaje akaboko wikeneye akoze ko furaja kwitera avana mu Felicien ndetse na Brian eh ni matata ninde oya matata abakoze koza ni Felicien deka turebe ariko niko akuye mu matata cyane bate ko frimbereza ariko akuramana none ishot ati ni offside yari yaraye Maria Juma bati wari warayemo bonsoir gise match nziza bugingo wa Kim Jenshwe bara ukina Kiyovu Sport ashakisha nde mugunga ibereza Mariko arasoka neza tamare arautakaza mucyo Didier deka ture mugunga araguye kariya bamuterekasi musibwa ati nacyabaye musengo avuga gati bankore ikosa ariko musifuze hano ati nacyabaye cyane eh Karisa yasagira ubwoba ko narugoze rakosa ahisere umusifuza kubwa amahirwe abona ntiyasifuye Juma kwande kwa Ndekwe Felix yatanze gati cyuga arawucoma kamugata ashakisha nzinga nzinga yatanze bereza kwa Eseno isho sinye neza cyane azatsinda igitego rya rwitwa Museseno wenyine arebana n'umunyezamu Felicien awukuramo abafana bavuga ati bashyiremo Prince Rudasingwa ashakisha mugadamu na nzinga ruvumbu ahinda umupira mbese yafashe ariya n'amaboko Museseno yananiwe Museseno ukuje amaboko byenjwe arasacacuma ahinda apa sariko sho kwaduwara umupira wa Telekansaria yawutanze tamare ashakisha mugadamu reka turebe eyi mugadamu umupira musigariya imbaraga zamanye nkeya cyane imbaraga zamanye nkeya iyo ukina hakiri kare ase ugaruka kwa Ndekwe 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 sho igitego cya Rosaria Rosaria bibiri Kiyovu Sport Kiyovu Sport ubusa wabikuyemo uri ishoti rikomeye cyane umusore twa Christian Nzinga Ruvumbu arawuteye umupira agenda ugera ku izamu umunyezamu ntacyo nari kubona ahanze ya super de reparation hanze kure cyane umupira ugaruwe na Didier defense yongera kugarura usanga Christian Nzinga ahagaze neza akubita ishoti rikomeye cyane Rayon Sport ibwira Kiyovu Sport ati burya si runo abahungu bacu barimo baburana sinzi niba amakuru sikata mu ndwariya cyanze ubu reka turebe kuko bo bari kwemera ko abaye mikosa sinzi icyo barimo baburana ni igitego giteguye umupira witwa Ndekwe yakuruye arakurura awuhereza Nzinga Nzinga utarata wagaritse by'umukongomani Ruvumu Kiricya ntabwo nzi ikintu abayivu baba barimo baburana kuko mutoza ni igitego sinzi icy'umusifuzi icyo abakinnyi bashobora kuba bavuga ko bitagize ariko ni igitego yo kwiya resista ariza cya mugatamu barawutakaza reka turemende ku fereko ariko nubwo yagerageza gukina neza ibyo arawufata neza hariya unyeza ariko ntabwo ari mubi cyane ntabwo ari mubi nkurikije
performance y'ubwo yatsinzwe bibiri cyane na iraguha haji nawe bamuhamagara bajye bijyamo ari batatu carte monde ariya carte monde kuri Mucho Didier na kufurira hano ku murongo simurugara oya ni hanze surface katurebe ni hanze ya surface Masengu chometse umupira umutwaye umukinyi mwiza amasengu uyu nguyu cyane ene vyini kufra ni kufra ni kata monda ariko si ikosa rya darya ya muheshe karte oya ryari ni karitere gumuntu yaje yamaze kukunyiza umupira agiye mwizamu muri surface ariko nanone nteri wenyine abandi inyuma ye harare abandi bagomba kumudefanda ari we wenyine byanyu ari uwanyu basava ariko urebona ko inyuma hari ba Christian Nzunga baramaze kujya kumudefanda Fracho Fosforo irahantu heza Fracho Fosforo irahantu heza bajya kwitera Yaje kuri Zefani biragaragara ko Zefani agaruye abari ibyishimo gutsinda Pirogase na Kiyovu muri uyu mwaka Ibyo byarabananiye cyane Rayon Sports amaze iminsi byarayeneye gutsinda izi kipe zombi Zefani azitsinda zose Ni umutoza nabonye kuri matches zimura zikuzikina Bahite ko Frambeza Mariko akuramo Musesero n'umutwariya akaboko karimo urandebe oya ntacyo ariko ari igikipe kinini ndikubona ko ayo mambo ari hano rwose bacho cyashatisha deka turabiragwa haje haje ariko byanjwe ahita afata neza ariya dukomye turusha byacho cyo Charles Barre ashatisha nene ariko Jacky Mojerendo pass ariko mugeza icyo ikosa ry'umunyezamu cyane mugiye bavuga ku mupira ugera ukuye hanze ikosa ry'umunyezamu ikosa ry'umunyezamu cyane reka turebe ko umupira atakuye hanze Jacky ni ikosa ry'umuzamu ijana ku ijana abantu turi kurebera kuri ESPN.TV umupira ntabwo warenze gusa niyi kamera nayo ntabwo yabidufasha niyi kamera ntiyabidufasha keretse tubonye nka kamera yindi igaragaza inguni z'umupira neza cyane ariko abayovu ni ikosa ry'umuzamu wabo cyane ariko nanone fwadi ukubireba nanone ku muhungu nk'uyu Charles Barre nabonye inzi guhagarara imbere y'izamu iriya agarara ameze neza nta n'umuntu umwe yari amazemo cyane bate kufura imbeza bateretse mutwariya ni nta n'umuntu umwe yari amazemo Charles Barre ahita avuga ati reka gifatira ariko umupira ujya hanze hariya bajya gusura